Guys, so baratirero dukurikire naje narabwiye ngo naje kandi ntabwo ari njya ngiye kuvuga nuno I'm here for good no? Ya ntabwo nongera kugenda nibyo kubura no so stay tuned. Nk'ibisanzwe ngirango muri kumubona ngiye kumenya ngo ni ibiki akabebe kanjye karimo hano umusaza uzi kureba neza rwose yatumaze amatsiko shere watsinzwe cyangwa natsinze ntabwo ndatsinze yaje avuga ko ari umuhungu njye mvuga ko Hello guys, nibisanzwe ni Rusi wa Bobo. Ngira ngo uyu munsi nero ni umunsi udasanzwe, ni umunsi mbese benshi bategereje, ni umunsi wenda ntizirinze reka mbanze mbasuhuze. Ndabasuhuje abari hirya no hino ku isi, abari mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ni ukuri muraba ingenzi, mwebwe mudahwema kutugaragariza urukundo, natwe turabakunda cyane cyane cyane. Ngira ngo rero muri kubibona ntabwo bisanzwe abenshi bajya bavuga ngo se runaka bari he Bobo ngo bari he uyu munsi rero ngira ngo amatsiko ashire. Okay, abantu rero batubonye muri video ishize y'ubushize ngira ngo hari ikibazo cy'amagambo menshi cyane nyuma y'amagambo menshi cyane se Rusi wa Bobo, se Bobo yaragiye, se Bobo baratandukanye, se Bobo, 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 Bobo yabaye Bobo. Ya, so rero ngira ngo abatubonye kuri kwa Rose TV show nagerageje gusobanura, ariko I'm back nk'uko nabibabwiye muri video ishize n'ubundi nagarutse kandi ndahari. Ndahari for good abantu bavuga mukomeze muvuge ariko nubwo mwavuga yaracyari umugore wanjye iyi ni umugore wanjye so biragoye kugira ngo subize ibibazo by'abantu bose ariko ntago nabisubiza kuko aka kanya turi mu byishimo ntago turi mu bibazo by'ibibazo turaza kubishyira ku ruhande twaje hano kuri iri vuriro dufite amashyushyu dufite imitima myinshi nk'uko mwabibonye turi kugerageza kusubiramo cyangwa se kuvuga ko byari bimeze n'indani mwanabibonye hari ukuntu hataba habona kwa muganga hari ukuntu hatabona amashusho ariko twa turi kwa muganga twagiye kwa muganga kugira ngo tumenye ngo Rusi wa Bobo afite umubebe wo afite ikihe gitsina yego nicyo ababyeyi benshi bagira amatsiko ese ni igitsina gabo ni igitsina gore ubwo rero urumva nyine ngira ngo kameramani araza gupuleyinga munanabirebe twaciye muri ekogarafi aho rero twagaragaje bimeze bite akabebe kameze gute mu nda ntago muri bubashe kubibona neza ariko akabebe kameze neza mu nda twahuye n'umudokteri w'umusaza mwiza cyane umusaza uzi kureba neza rwose yatumaze amatsiko shere watsinzwe cyangwa natsinze ntago ndatsinze yaje avuga ko ari umuhungu njye mvuga ko ari umukobwa ntabwo tuze kuvuga hagati uwatsinze n'uwatsinzwe muramenye ntabwo tuza kubamera ibagusa twasanze nyine afite igitsina byasobanutse ariko sitini nagutsinze agomba kuba asa nanjye agomba kuba asa nanjye oh my gosh I can't wait. So guys, mugumereho mubitegereze n'ubundi tuzabimenyesha abantu tuzabyerekana ubuzima bwacu bwagiye ku karubanda cyangwa se buri hanze twifuza kubasha ku kintu cyose even n'ikintu umuntu avuga ngo si ibyo ntago mukabije ntago mukoze nabi
So abavuga rongo bobo ngo n'ubundi ngo twarayibonaga ngo yari umuntu ngo umuntu uzamuta my goodness. Ubu koko mwamubona mfite isura yo guta umudamu wanjye tutabeshyanye. Okay. Rumors zabaye narabisobanuye uko nyine habaye ikibazo zanaguma bisobanure. Oya nama nuko nabisobanuye no muri video yisobanura. Okay. Shush be wancanga se mabuja arambiye ngo nta mpamvu so nawe indi mideni ryo gusobanura. So rero ibyiza dushaka nuko tujye kubasho, ibyiza dushaka nuko tujye kugaruka babantu badukundaga abarundi abashinga ntahe abarundi bankundaga muri he mugaruke rero abarundi ni ya couple n'undi ya Bobonarus n'undi twagarutse ari abantu barimo amazi giye kindi baratubuze ari abantu bibazaga byagenze gute nyuma y'ibibazo byinshi twahuye nabyo nyuma y'ingorane nyinshi nk'uko twabisobanuye muri video ya mbere ngaragara mwarabibonye muri ra video ya mbere ubwo namukore surprise nawe nago yarabizi ko nyine nzaza nawe nyine nari namubwiye ati ndahari ariko nago yaraza umunsi nzabonekira munsi nyawe nzavuga ati wow turongeye kugaragara na kuri kamera situko nyine biri so romantic birashimishije biraryoshe. So turanuro kwivuriro hafi y'umuhanda ngira ngo muraza kumvamo urusaku iki muraza kwihangana no video ntago turi bikore nyine neza ijana ku ijana ariko turabiyesezeranya yuko nyuma y'i video tuzakora video nziza nono zigaragara neza nk'uko mushaka. So rero akabebe kanje karimo hano. My friend niki ni gikomeye cyane hari abantu bifuza kubyara shedi niki ni gikomeye abantu barabizi abantu bashakanye barabizi ukuntu tegereza ukavuga ese bizagenda gutesa ameza zashira ese biza bese hari n'igihe utegereza ntibikunde utera indabyanga ugateri kajabuka ibintu nk'ibyo ngibi inanga zikanga neza banza atabaje yanyaye. Oh my gosh, yari bizembuga iki kweri ndeka iki gusa ndishimye mfite ibyishimo nashaka amarangamutima kanyite gutyo umuntu adashaka gusobanura ariko amarangamutima ya nyayo azagaragara nyuma ubu ntagarusha yawe barabibona uyu munsi nta munwa mfite urikumva nta munwa njya murabibona ndananiwe ndarushye ya so rero nta mpamvu yo kuruha kandi mpari boba hari nta mpamvu yo kuruha ndahari kugira ngo nkumare stress ndahari kugira ngo nkunezeze ndahari kugira ngo nyine ntume umererwa neza ubuzima bwose. So tubafitiye byinshi cyane twiyemeje ko abantu dukoze isoni abantu bakeka ko byacu nyine birimo ikibazo baguma kubishyiramo ikibazo. So niyo mpamvu rero tugiye kubasho nagarutse n'ubundi nk'uko nabivuze nguma no kubivuga nagarutse shere igira icyo babwira rero gitoye ubundi tujye kugana ku musozi kuko video y'uno munsi twashaka just kubereka natwe tukaba dufite amatsiko ariko dushaka kumenya ngo wa mugani bimeze bite akabebe kameze gute mu nda ibintu bimeze bite. So amatsiko ngira ngo yashize aya icyo navuga gusa sinvuga byinshi kuko mutware yabivuze akabebe kameze neza na kibazo usibye nyine imbaraga nkeya ariko nta kindi kibazo kirimo kandi kumunsi ushira undukaza benshi mufite amatsiko nk'ayo mfite sibyo se rero ndumva ari icyo nababwira dukomeze kugira amatsiko twese. Jire ufite amatsiko n'ingewe abo baruse bafite amatsiko y'igiko umwana atarwa nabo bagomba kugira amatsiko akavuga ati dukeneye kumenya umwana warusi warusi na bobo bagenzi ntabwo
ako kantu niko kabi kabisa eh abantu benshi nabonye mu makomenti bavuga ngo n'ubundi byanyu mwabishize ku Rwanda ngo mujye mushyiraho ngo tubibone none ari komenti yansesheje ihora isetsa oba mwaje kuri gatana kuri kamera ngo Oh my gosh. Yo kuri gatana se no munyu. Ahubwo ndi isukari kuko mbaye umunyu nabukarira. Bakunzi bacu rero ni ukuri ndumva byandinze ibyo nza gushiduka ntashaka kuriya kuri kamera. Kandi umuntu w'umugabo ntabwo nkwiriye kuzangaragara ndira cyane ntabwo arisa. Okay. So ndishimye cyane ngira ngo muri no kubibona reka rero tube duhiniye ahangaha kuko yavuga suku yamara and then tujye mutahane mu rugo ajye kuruhuka urumva nyine kumujyana kwa muganga nako nyine nako babyoroshye bakeneye kuguma atuje okay nange banza naniwe kubera kwijuka umunsi wose turi kumwe ntago byaye byoroshye urugendo rwa rurerure situye ko hari ivuriro nyine yabashaka nyine kujyamo tu ivuriro ritari hafi tu ubugiye kuvuga bakunzi bacu rero ngiye mu rwaro utangiye kurya neza waretse tugakomeza tukabaganiriza okay bye bye rero tuzabonana ubutaha n'ubundi mukomeze mutegereze tubafitiye iki cyangwa se tuzakora iki next kuko tubafitiye show tuzakora kandi noneho tugiye kuzana ibintu pe byahindura ubuzima bw'umuntu ngiye numva ko na gato byibura ufite ushobora kugasharinga so niyo mpamvu rero ngiye gushyigikira madamu muri foundation ye Rose Foundation ngiye kuyisapotinga ngiye kuyishyigikira mudutegereze rero turaza gukora iki turaza kujya he turaza